Mbere yuko uvuga ati Afrika se gutunga ibisasu bya kirimbuzi hari cyo byayimarira mbere yuko igira ibisasu bya kirimbuzi ese yubwa irahari ndayibona ko kuyo ndebye umubumbe w'isi mbona ko hari ikintu bita Afrika ariko iyo ngiye kwiga Afrika mu buryo je woyimen Afrika ntayo mbona iyo ngiye ndebye mu Burundi nkabona nimba Evariste ari umuhutu nkabona abantu bose yabagize abahutu bafata ibyemezo nareba muri Kenya nkabona Kenya tayafasha abantu bose bagira abakikuyu nareba Uganda nkabona abantu bose bafata imyemezo n'abahima barangiza bakambwira ngo never again abo bantu babambeye mu Burundi hari benshi bageza gukora amakudeta rwose kereka uwahungaga ariko ubundi wagumaga mu gihugu ntacyo bamutwaraga bunyoni rero nawe nkeka ko naguma mu gihugu serivisi z'ubutasi zikabona ko yabyihore ntacyo bazamutwara abarundi ntibakomere ku muntu bita Evariste kuko nibagira ibyago akabacika ubwo amaraso yabo ntibazayambaza nakubwiye ko kuva mu gifaransa ujya mu cyongereza bisaba jenoside nuvuga ngo Burundi tubufashe amerika yahita ihagurutsa abantu batatu kampala kigali na bujumbura bakajya gufata icyo bita kinshasa kuko ubwo ntabwo bafata kinshasa udafite Evariste ndagusuje kandi ndagushimiye gukurikira ukwezi tv uri hirya no hino mu rwanda cyangwa se uri no mu mahanga atandukanye by'umwihariko abakunda ibiganiro tujya tugirana na kofi kofi tumaze iminsi tuganira ariko atari mu rwanda yari yaratembereye bijya bibaho yuko mu gushaka ubuzima umuntu agenda no hakurya ntabwo yari ari mu rwanda ariko tujya tuganira mu buryo bw'ikoranabuhanga agatanga ibitekerezo abantu benshi bari kumva kumubona atanga ibitekerezo bamureba bareba na burya muri communication bigira uburyo bifasha uyu munsi ndivuze ko tuganira na kofi ku bijyanye n'umugabane wa Afurika by'umwihariko iyo ugiye kureba usanga amerika itinya uburusiya uburusiya bugatinya amerika bagatinya ubufaransa bagatinya ubushinwa buri gihugu gikomeye kigatinya ikindi gikomeye ugasanga impamvu igihugu gikomeye gitinya ikindi gikomeye ni uko bazi ko bahuje ikintu bita ubwirinzi bw'intwaro za kirimbuzi nuclear weapons so ukibaza ngo ese afurika yo kuba ushatse wese ayishyiraho ibihano ushatse wese akayikora ibyo ashaka ibyo nabyo twavuga yuko afurika izabasha kwigotora ibyo ngibyo ariko yabonye ibitwaro bya kirimbuzi hanyuma se ibishoboye bwo yajya ivuga bakayumva nk'uko amerika ivuga bakayumva nk'uko uburusiya bivuga bagatinya hanyuma rero nanone birashoboka yabasha guca muri ihumye ibyo bihugu nayo ikabasha kwibika izo ntwaro nk'uko korea ya ruguru yabitunze amerika itabishaka irani ikabitunga amerika iri inyuma n'ibindi bihugu bitandukanye byagiye bigerageza bikabigeraho kandi amerika yifuza ko yabyiharira n'ibindi bihugu by'ibihangange kofi ubyumva ute murakoze nkucuje n'abantu tubana muri communauté okwezi tv ubundi mbere yuko uvuga ati afurika se gutunga ibisasu bya kirimbuzi hari cyo byayimarira ugomba kubanza ukaba nimba afurika uvuga ihari mbere yuko igira ibisasu bya kirimbuzi ese yo ubwayo irahari so njyewe rero afurika iyo nyize nyiga mu buryo bwa geophysique ndayibona koko iyo ndebye umubumbe w'isi mbona ko hari ikintu bita afurika iyo landi masi ndayibona ariko iyo ngiye kwiga afurika mu buryo je woyimen afurika ntayo mbona kubera ko ninyinjiramo urasanga hari imipaka ifunze urumva icyo cyo cyise kipfa icya kabiri ubushize nakweretse ko hari ibihugu byahejeje inguni ku barusiya birafunga ku buryo utabivanaho hari n'ibindi byahejeje inguni ku banyamerika nabyo birafunga ku buryo utabihakura urumva icyo ni ikindi so afurika rero kubera ko idahari mu buryo imen n'ibintu byose wayapurayingaho igihe nkeka ko bitashoboka noneho ko ukuntu rero idahari nibyo bintu bituma dufite ikintu bita african union cy'icyuka ukabona ntigikora kubera ko ibyo gihagarariye ntibihari African Union ikorera mu nzu yahawe yubakiwe n'abashinwa hanyuma inama zose zijya guterana hakaba harimo intu europeyeni yego urumva rero mu by'ukuri afurika mu buryo bw'abantu n'ibikorwa byabo ntayihari so noneho kuri icyo cy'ibisasu bya kirimbuzi rero reka tubanze turebe ese narinyweretse mu buryo bw'ibihugu ko afurika mu by'ukuri ntayihari noneho injira no mu gihugu bwacyo uraza gusanga harimo ikintu bita amoko nayo adashobora kubana kuki atabana kuko dufite abawalo n'abaframa mu bubiligi kandi barabana tukagira wenda nubwo ari amashyaka tukagira muri amerika abarepubulikani n'abademokarate bamera nk'abahanganye ariko barabana bakabana neza mu gihugu muri afurika rero impamvu badashobora kubana ni uko nimba nturuka muri tribe x inzego zose zifata ibyemezo mu gihugu ndashyiramo abantu banjye nk'aho babandi bandi bari ibigoryi noneho umuntu ukora ibyo bintu rero burya ikintu aba ategura ni intambara kuko nureba neza intambara zageze iba muri afurika ni abantu yabagaje kwihorera nawe akavuga ati tribe yanjye nanjye ifata ubutegetsi uko guhinduranya rero nizo mpfu zose zabaye muri kano karere
So ngerewe numva ko nimba matiriba adashobora kubana ibihugu ntibibane ibintu byose wakwaprenga kuri Afurika ntibishoboka. Mwene magambo tuzakomeza kuko tugume turi munsi y'ibirenge bya mu burengerazuba bw'isi neza cyane nk'ubu kandi kuri icyo kibisasu bya kimbuze rekana cyo nyikubwireho burya kuri Biden avuye ko nta ntambara n'imwe ishobora kuba ku isi Biden atari witeje cyangwa sisiteme ya Amerika kugira ibisasu bya kimbuze yo kuri Biden burya ntago bivuze ngo ntago uzajya mu ntambara urugero Putin mwirwa muvuga ngo niwe ufite ngo ibisasu byinshi bya kirimbuzi kuva uyu mwaka watangira ari mu bantu bataryama kwa ko Biden yanyuze muri Ukraine ubu nta gisinzira Xi Jinping abafite ubwoba ko Biden yanyura muri Taiwan nawe ntajya ryama kandi afite ibisasu bya kirimbuzi uriya Kim Jong Un ahora afite ubwoba ko Biden yanyura muri Korea y'Epfo nawe ntajya ryama so noneho urumva ko kugira ibisasu bya kirimbuzi kuri Biden ntabwo bivuze ngo ntuzajya mu ntambara ariko intambara kuyigushozaho we ntibishoboka wenda bikushoza mu batumuntu urwana n'ikindi gihugu gitoboya wenda ukatakariza resources zawe materiel cyangwa iki ariko ntabwo Amerika yatinga gutera Ubushinwa ntabwo Amerika yatinga gutera Uburusiya kuko iziko umuriro wakaka Amerika yiteye ntabwo ifite papasi yo gutsinda iyo ntambara papasi yaba ari ukugira ngo wowe ushore amafaranga muri iyo ntambara ba mafaranga ntibayabuze Biden afite Europe yose afite amafaranga eterine afite abaperezida ba Afurika abaperezida ba Afurika bose na ubu ngubu bari gutanga amafaranga ari muri Ukraine kuko iyo byanjeje ngo ati ya dosi irimo irirahita ahita tuyizura baba bafite ibyaha ishyano ryose urabizi Putin rero wahirwana wenyine cyangwa shi cyangwa nde Biden ntabwo yarwaye intambara wenyine afite ibyo bihugu byose kandi ibintu mvuga ngo Putin ngo arusha ibisasu bya kimbuzi Biden ni ukubeshya ibisasu byose biri muri Israel ni bya Biden ibiri muri Canada ni bya Biden ibiri mu Bwongereza ni ibye ibiri muri mu Bubiligi ni ibye ibyo byose bafite kode zabo Putin za handa bigira si mu Burusiya gusa ariko afite byinshi kuburyo yarusha ibyo byose biteranye ariko uretse no kugira byinshi kufite ibitwaro bya kirimbuzi niyo wagira kimwe birahagije ngo igihugu kigutinye uko kiziko nikikurasaho nawe ukakirasaho mwese muzahomba yego kimwe kirahagije ariko nawe navuga ko ibyo bintu byo kuvuga ngo ubwinshi nta muntu warusha Biden ibisasu byinshi bya kirimbuzi kuko nkuko bivuga hari ibihugu byinshi by'Iburayi cyane cyane bifite ibisasu bya kirimbuzi yego biri iwabo ariko kode zifitwe na Amerika niho kugirira inzu ari udafite urufunguzo ni bya Biden abagiye adistribute aho ngaho noneho Afurika tuyigarutseho iyo ngendebye mu Burundi nkabona nimba Evariste ari umuhutu nkabona abantu bose yabagize aho tubafata ibyemezo nareba muri Kenya nkabona Kenyatta yafashe abantu bose bagira abakikuyu nareba Uganda nkabona abantu bose bafata imyemezo n'abahima barangiza bakambwira ngo never again abo bantu babambeshye never again gute kandi igitere intambara muri kano kare wagihaye intebe ndi kukireba none se nko mu Burundi cyangwa muri Kenya umunsi wa Nyamerika bavuze ati reka duhinduranye indi tribe igeho simfuse nuko buri ruhande ruza ruvuga ngo tugiye kwihorera twakandamije umuvuga ngo buri muntu uze ku butegetsi ntabwo abaje kubaka igihugu abaje kwihorera ibyamubayeho mu mateka ariko se niko bimeze hose muri Afurika nta bihugu bimwe na bimwe se biri stable oya ndavuga ibihugu bitarafata umurongo wo kuba ibihugu nka Tanzania nakubwiye ko ibyo bintu nyerere yabikemuye usanga n'amashaka muri Ethiopia byarakemuye kurwanya ubutegetsi bwa chama cha mapinduzi muri Tanzania yubaha nyerere nka father of the nation neza cyane nakubwiye ko nta tribe nimwe uzabona muri Tanzania ivuga ngo twabuze ubutegetsi kuko politiki yawe ntabwo igendera ku matribe ahandi nabo babikoze gutyo Afurika rwose nibwo yabaho ariko mu gihe bimeze gutya buri kanya hashobora kuza umuntu agafata ubutegetsi akihorera ibindi wakwapuranga abantu ntibyashoboka uvuze Burundi nibuka ko mu minsi ishize nubwo ntagira ikiganiro ntavuze aho wari waragiye wari uri mu Burundi uvuyeyo nyuma y'iminsi mikeya kudeta ngo irapfubye iriya kudeta yo mu Burundi wayibonye gute ese buri koko yariyo cyangwa ni igihuha oya yariyo ahubwo mu kiganiro cy'amashuri duheruka gukorana nari nababwiye ko Evariste agomba kuva ku butegetsi nari nabibabwiye yego nabwiye ko Amerika ishaka u Burundi noneho kuva izi mpfu z'abandadaye z'abana ryamira n'abandi bose ikizitira nuko Amerika ishaka u Burundi nta kindi no Amerika imaze kubona ko gukuraho buri hari yavuze ko buri maboko ya Rusiya u Burundi ubukuru ngo ni Putin ufite ariko u Burundi kuri njye ni pivot geopolitique muri kano kare vuze ngo ni ubugamira kuri Putin influence ya Amerika hari ukuntu iri buhinduke
nubogamira kuri Biden influence ya Putin muri ako kare harukuri bihinduka cyo gihe uri pivot jo politika wahantu so none wewe nucunga neza nkuko nabikubwiye CNDD-FDD yanani America kwikura ku butegetsi ntabwo ari kwikomeye nabwiye ko ifite protection ya Cyril Ramaphosa protection ya Angola ni ya Tanzania niho abantu barinze CNDD-FDD none tumaze kubona ko CNDD-FDD kwisenya byanze ubu ngo amarigo dufite nuko tuyinjiramo ni nka kwa kundi ufite nk'ibiti bitanu yumbiye hamwe kubivuna ntabwo babishobora ariko ufashe kimwe kimwe birakunda uburyo amarigo dusiganye nuko dupenetra CNDD tugafata umuntu umwe tukamumanipira tukahita tumuzana tukamushyira ku butegetsi ubwo ushaka kugunga kuri aba bivuga ko General Bunyoni wari ministri w'intebe w'u Burundi ari bashaka kuba bashaka gucaho kugira ngo ahirike president Nebo neza cyane kweki duhitamo Bunyoni Bunyoni nkuru nziza ari kurangiza manda yari yadesigiye ko Bunyoni ari ugomba kumusimbura ngira ngo yari yamuhaye ni peti rya marishari murabizi amurutisha abantu bose bari hariyo kuburyo nta uzaburana none ngo umunyarwenya umwe wo mu Burundi avuga ko kuri akuntu ngo plaque z'i Burundi usanga ziyanditseho B na U B-U wabari yango mu buryo burendirekte ngo yabisobanuye ko ari Bunyoni ambo byo ngibyo nta proof bifite mbono noneho Bunyoni umuntu waje kumwangira ibyo bintu ni madame nkuru nziza nyuma niwe wavuze ati ntago bishoboka kuko rega mujye mubimenya abana bantu twa ba first lady ni wabayoboye ibihugu umugabo burya umugabo ikintu umugore asabye umugabo ntago yakimwima nimba avuze ati ministre runaka ndamuhaze bucya yagiye nimba avuze ati umujenerali runaka namuhaze bucya bamuhaye retirement kumva umuntu ufite imyaka 40 nagiye muzabukuru abafite senkane bagasigara rero Denise Nkurunziza yanze ko Bunyoni aba perezida ahitamo Evariste ubwo ubwo yabyanze ni gihe Nkurunziza yarakiriho Denise Nkurunziza rero bashaka kuba tumvikana n'umugore wa Bunyoni niko nge mbikeka nuko byahise bipfa noneho rero ikindi kigaragaza ko ari Bunyoni umugore we yari yabivuze ejo bundi mu rusengero yaragiye atanga ngo ituro cyangwa se ishimwe rya miliyoni y'amarundi ni nk'ibihumbi hafi 500 mu Banyarwanda ashima Imana ko ngo yeretswe ko umugabo wagiye kuba perezida neza cyane kuko burya umugore ugiye nkakubwiye ko first lady aba ari ubuyobora umugore wa Bunyoni rero Bunyoni yambwiye itanu turi kuvuga n'abashaka kubikira ku butegetsi umugore ahita abyumva ko ari buzaba perezida ko first lady ni uyobora nk'umuntu wo tumvikana na Denise Nkurunziza yagomba kujya ari akamumenasa cyangwa bose ni abarokore kabwa ati hari umuntu yikunduza bose ni abarokore hari ahantu hari strategic yo gutangira ubutumwa neza cyane ntanze na miliyoni y'ishimwe so ubwo rero Bunyoni mu by'ukuri hari abantu baba bari kumuganiriza ariko Bunyoni nawe nitumugeza ku butegetsi vuke ko Bunyoni ari umuhutu mu Burundi ho wenda badukurikiye baze kubyumva neza amoko mu Burundi oya yaremye areruye hahandi niba bagiye gutora ababurugumestri b'amakomine haba hari komine hari pourcentage igomba kujyamo abahutu n'igomba kujyamo abatutsi ni ibintu byeruye mu Burundi neza cyane none injira muri CNDD nkaroba mu Bunyoni urumva abarimo ariko hari ikintu bamuriganyije afite ku mutima ninge ndamubwira ati byanu bakuriganyije uko nabigo ahita avuga ati na wabima gute cyo gihe turaganira none ushake kuntu ajya ku butegetsi najya ku butegetsi rero turamuha task yo gusenya ikintu bita CNDD-FDD urumva na kuko twarabyemo umuntu ashaka kuvuga ati turobinza uriya tukicuriya tukaniguriya CNDD ahita irangira namara kudusenyera CNDD kubera ko ari umuhutu ahita ava mu nzira nawe none tuza n'umututsi dushaka gushyiraho nkuko nguko agahundi ipanze kuko uwo mututsi dusizeho cya kintu bita CNDD cyagiye nta mbogamizi arabafite noneho rero uwo nguwo w'umututsi nawe tuzanye task ya mbere agomba gutunganya mu Burundi ni uko agomba gufata u Burundi akawukura mu Gifaransa abushyira mu Cyongereza nuko bigomba kugenda ariko ahangangira inama Abarundi burya ibintu byo guhinduranya urimo abantu barabikinisha ariko ibyo bintu burya ntabwo byashoboka hatabeho Jenoside kubera ko buriya mu Burundi kugira ngo u Burundi buvuge Icyongereza ni uko abo nita abahutu b'inkorokoro donc reserite hutu nuko abantu baba bagomba gushira ugasigana nabo tubari manipire batazakuvogera gukora iyo transaction kuko no abahutu nibo bafite amakaminuza hariya nibo bafite igisirikare nibo ngo babura amatari nibo ba mustaneri nibo baki bose
abo baba bagomba gushira bakava mu nzira tugasigara na bahutu bafeke barabo reba uburundi mu Rwanda habaye genocide yakorewe abatutsi ariko igiye kureba mu Rwanda amateka y'u Rwanda navuga ngo ntabwo yakunze kugenda uretse genocide yabaye cyangwa se totetswe ry'abatutsi ryabaye 59 no mu yindi myaka mu Burundi ho horari uyu mwaka hishwe abahutu indi nyuma y'imyaka ingahe hishwe abatutsi usanga bahora muri urugaba rundi ugiye kubutegetsa no muhutu abatutsi babagowe ugiye kubutegetsa no mututsi abatutsi babagowe mu Burundi ho bihora bimeze gute nakubwiye ko ari ahantu hose umuntu wese uje kwihorera ibyamuwe mu mateka azanyunda nta kindi azakora ibyo byo kubaka igihugu ntuzabimubaze nuko bimeze sino mu Burundi gusa n'ahandi niko bimeze iyo ugiye kureba mu Burundi iriya kudeta yarapfubye yararangiye Burundi cyangwa rusibiyeho ruzanyura oya umuntu twa tumaze kumanipira ni bunyoni wenyine kuko sendede wikwireba kuriye ya Nevariste ni bunyoni ni wo mugabo bita Reverendi kuri n'undi bita Prime niyo ngabo n'uri yandira ko guca undi yo niyo sendede abandi nakubwiye ko ishya kuri buriya kuriya ntabwo banyisha kwa barenze 10 abandi bari icyuka sendede ni iriya bunyoni yo niyo twatumaze kumanipira bigakunda kuko naguye ko ari ikintu bamuriganyije twahereyeho niyo mpamvu yari adukundiye none biranze ubwo rero Evariste kuri ngiye rwose nta kibazo ngo bafite hanyuma bahazaza ha bunyoni ntabwo ashobora kuba yarashutswe ku buryo ubu ngubu bishobora kuba bigiye kumubera ibibazo akabura epfo na ruguru kuko urumva sisiteme ya SNDFDD ntikimwizeye hanyuma nabo baba barafite ibyo bamwizeza nabo byapfubye hoya mu Burundi hari benshi bageza gukora amakudeta rwose baracyari yo benshi ariko uko bagiye barangira nta kire kuwahungaga ariko ubundi wagumaga mu gihugu ntacyo bamutwaraga bunyoni rero nawe nkeka ko naguma mu gihugu akasa nkuvuye muri ibyo bintu serivisi z'ubutasi zikabona ko yabyihore ntacyo bazamutwara Burundi bumaze kugwiza abantu benshi hari abo buhora bushinja u Rwanda ko rucubikiye bagerageje gukora kudeta 2015 ngira ngo niba ntibeshye ni nabo uyu munsi baba imbogamizi mu gutuma umubano w'u Rwanda n'u Burundi utaba mwiza mu buryo bweruye kuko buri gihe barasaba leta y'u Rwanda ngo ucumbikiye abantu bashatse gukora kudeta 2015 baduhe ugasanga nigiye kureba impande zombi minisiteri z'ububanyi n'amahanga zagiye zigenderana biga ku icyo kintu so abo bantu iryo tsinda ryari rihari none haje irindi tsinda kuko ntekereza ko bunyoni ntashaka kuba umwe wenyine urumva iyo hari bunyoni hari umugore we hari famiye ye hari abandi bantu bamwumvaga bari kumwe muri sisiteme yo kuba yahirika ubutegetsi kuba Burundi bwagwiza abo bantu bashatse gutembagaza ubutegetsi nk'uko babivuga mu Kirundi byabyara amahoro ariko bikwe ko bunyoni ubwo yagiye twa tugiye kumushyira ku detsi ntabwo yari legitime kuko yaguye ko bunyoni ari umuhutu kandi ushaka gushyira umututsi mu Burundi bunyoni nakubwiye ko yagomba gusenya sendede tukazana umututsi tukamushyira hariyo bari magambo nawe yaba umututsi rero ashobora kuba ari niyombare nteze impamvu batamutangukiye ko ari iyi agomba kujya ku butegetsi naho ngiye rero nandi mungira inama abarundi abarundi ntibakomere ku muntu bita Evariste kuko nibagira ibyago akabacika ubwo amaraso yabo ntibazayambaze nakubwiye ko kuva mu gifaransa ujya mu cyongereza bisaba genocide ubwo rero uwo uzagwa twevayista akabacika ubundi se bivuze iki kuva mu gifaransa ujya mu cyongereza bivuze iki cyangwa se bimariye iki aba babishaka mbo nyine ni imwe mu mpamvu amerika ikeneye uburundi nk'ubu ngubu uburundi bidukundiye tugashyiraho umututsi agatunga ibyo bintu enteri ariko uri kuvuga ngo bidukundiye ano bibaze ngo nde uri kuvuga ngo yagiye bagomba ndi muri langage ya amerika yego ndagira ngo abantu babyumve neza muri geo strategy impamvu amerika ishaka uburundi ni ukubera iki nuvuga ngo uburundi tubufashe amerika yahita ihagurutsa abantu batatu kampala kigali na bujumbura bakajya gufata icyo bita kinshasa kuko ubu ngubu ntabwo wafata kinshasa udafite Evariste kwako Evariste nk'ubu ngubu Evariste ikibazo gihari Evariste afite side kivu yose gutya mu ntoki aba ntabwo wakora bazariyeri Evariste afite side kivu abayifitiye putine ntabwo bayifitiye Biden nkumva Biden kugira ngo ashake abantu ashyiraho ngo bakore bazariyeri aho ntabwo byapfa gukunda ariko Evariste tumuvanye tugashyiraho umuntu wacu twahaguruka turi batatu kinshasa ntiyatunanira none tumara gufata kinshasa tugomba kuzamuka turi bane tugakubita umuntu bita CCM nawe akava hariyo
Tanzania. Tanzania harya buya ni pro Russia. Nayo ni pro Russia. None ushaka kuvuga ati ibihugu birinze Congo, Siriri na Angola, ushaka kuvuga ati ngo barakomeye ngo ntago babuza ngo iyo kipe ije gusenya arango bikunde. Ariko burya Siriri burya nubwo ari prolis ariko burya makoro aramukanga. Nimba yibuka neza makoro yaje Kigali ahavuye atajya South Africa. Yaragiye kugira Siriri ati ngiye kuzana abasirikare hano muri Mozambique. Hazagira n'umurasaho. Ntabwo uzadukira. Niyo mpamvu ubona Siriri kuba ari abantu bari muri Mozambique adashobora kurasaho n'umuntu n'umwe kandi ubwo bushoboza bufite. Uri kumva? Abasirikare uvuga. Ikindi cya kabiri. Abasirikare uvuga ni abahe kuko. Ubu abantu bari muri Mozambique se ngo murabayobewe. Nuvuga ngo Siriri udafite mugabe burya nta kintu abavuze nawe muri rangaje ya West. Mugabe ubwo kwishyigirwa ni Murangagwa. Oya, uri Zimbabwe nta kibaho. Zimbabwe iheruka ku bwa mugabe, Zimbabwe ubu ntayihari. Mugwije kuyaba ko mugabe agihari nta muntu uri hari muri Mozambique. Nta muntu bari kohereza. Kubera iki? Kuko mugabe ntabwo ari umuntu abazungu bapfa gukanga kuva kera. Ariko Emmerson Mnangagwa perezida wa Zimbabwe yari umujenerali warwanye na perezida Robert Mugabe. Bivuga ko kuba ari ku butegetsi aya Mnangagwa ari manipire. Mnangagwa ni pro Biden n'abamakuru bariyo. Niyo mpamvu ubona ko bya Mozambique yifata nawe gaceceka. Hano ndakubwiza uko mugabe yaba agihari Mozambique nta muntu arekoreza y'ingabo. Ushaka kumbwira ko kuva ku butegetsi bwa kwa Mugabe hari uruhare rw'amahanga rwagiyemo. Kuba Mnangagwa arabaye perezida. Ni umusaza interine kubura imbaraga yari yagiye kuko ntabwo yavuye hari umusore. Ariko ndakubwiza ko ariko yavuye hakorewe kudeta. Mnangagwa yaramuhiritse kandi yamuhiritse ari umuntu babanye wabaye mu gisirikare cye bafatanyije kurwanya abazungu. Mbo iriya kudeta yari hari ukuntu yari yemeye mu kuntu bitewe n'uko mugabe yari umuntu usigaye asinzira atakibasha kuyobora igihugu. Hari abajya bavuga ko biterwa n'uko umugore we yari yavuze ko azaba perezida afite amashaka yo kumusimbura. Abajenerali bati uyu mugore atazafatana ubutegetsi. Nawe ni uko ubibona? Oya, njye si uko mbibona. Njye nabibonye ko ari igisirikare cyabonye ko amaze gusaza agomba kumuvanaho bagashaka umuntu ufite imbaraga akayobora igihugu. Ariko mu buryo ku mbaraga mugabe yamenaga hanze abantu bamutinya Mnangagwa ntabwo byashoboka ko Mnangagwa yagiyeho ku kibuga cya Biden na makuru. Siriri rero amaze kubura mugabe aye nawe imbere ya West yahise arangira. Niyo mpamvu ubona makuru amukanga. Nuko twatangiye tuvuga ku byo ukwishyira ukizana kw'ibihugu bya Afurika ndetse n'icyo bisaba. Twakomeje kuvuga yuko Afurika itabaho cyane cyane wenda kubera ingaruka z'ubukoloni, ariko ugiye kureba igihugu cya mbere gitinyitse uyu munsi Amerika. Usanga yarabaye abakoloni yarakoronijwe n'igihugu cy'Ubwongereza. Uyu munsi Ubwongereza kimeze nk'aho ariwe petit frère wa Amerika. Ababakoronizaga niba ahubwo bavuga ngo babisunga barakuze barabigaranzura. Kuki Afurika yitaga igaranzura bayikoronije nk'uko Amerika yigaranzuye Abongereza ikasigari bari hejuru kandi barayikoroneje? Izo ni za mpamvu nabwiye yuko Afurika ntayihari. Afurika ntayihari rwose mu buryo jeogarafura yibona, ariko mu buryo abantu n'ibikorwa byabo Afurika ntayihari. Yaba kwite rero kugira ngo rero ibeho ni uko tugira abantu b'abayobozi bakunda Afurika bazi human rights. Erega ikintu twazize ni iki? Nureba nka ziriya kudeta zo muri West zira ngo bita ngo ba Dadis Kamara ngo bande bose ni abantu byabyuka mu gitondo akabafasha ubutegetsi, ariko ukaba utamubaza diplome y'amashuri yize ngo ayikwereke. Ukaba utamubaza icyo bita human rights ngo akubwire iyo definition umuntu umwe ngo agiye kuba perezida. Nakubwiye ko umuntu umwe yaje abaje kwihorera ntabwo abaje kuba perezida. Macron ku Bufaransa iyo igihugu cy'igihangane ntabwo ari umuntu wize cyane. Ariko uyu ko umenye ko muri Europe ntabwo uriya muntu mubona bari uyobora. Hari ayobora system ntabwo ayobora umuntu. Bashobora niyo wafata umuntu utarize ari ukamushyiraho, hafa afite seni irimo abantu bazima, afite abadepite bakora, ntabwo ashobora gufata icyemezo abantu batabyemeye. Ariko muri Afurika usanga umuntu umwe ari uyobora. Nawe aje kwinyunda gusa nta kindi kimuze. Ibihugu nka Tanzania, ibihugu nka Ethiopia, bifite system yubakitse ku buryo utapfa kwimeneramo. Uko wiboneye ibihugu nka South Africa bifite system zubakitse ku buryo ntabwo muri South Africa ni kimwe mu bihugu ushobora kubona bayiguza perezida. Ishyaka rya Julius Malema rikayiguza perezida, akavuga ati wariye ruswa
bakerekana kandi ni opposition bakabyerekana kugeza yegujwe akagezwe imbere y'inkiko bo hari ibihugu koko ubona bifite umurongo ariko nibikeya kandi none nirebye icyo gihugu kareba ekonomi yacyo usanga abo bazungu bayifite niyo cyo kibazo usanga kirimo amadeni muri ibyo bihugu nka Afrika y'epfo yo kwigira ntago biraza Afrika y'epfo ni igihugu gituwe n'abazungu bakeya ariko bafite umutungo ngira ngo 40% ku ijana by'umutungo kamere n'ubutaka biri mu maboko y'abo bazungu bakeye niyo mpamvu South Africa nyine bayimanipira kuko siriri nakubwiye ko muri South Africa pro-lise ni systeme ANC ariko systeme ekonomi ni pro-Biden kuko abongereza nibo bafite amafaranga hariya impamvu rero siriri ikintu makuru avuze ubona asa nk'umuntu ugize muri Afurika ibyo bihugu byo ntibishobora kuinfluence ibindi ngo Afurika izagira ibihugu bishobora kuvuga ngo twigire natwe tugere ku rwego bashobora kutatuma nipira uko bishakiye aya ntabwo byakunda bitewe na programme abazungu bafite muri Afurika nk'ubu nakubwiye ko nk'Uburundi nkakubwiye ko ari pivot géopolitique Uburundi budukundiye Amerika ikabufata twahita twubaka ikintu bita empire nirotique kuko nakubwiye ko bahita bahuza ibyo bintu noneho muri Ethiopia twahita tuzura Tigray muri zira Sudani zombi tugashaka kubyo nazo tuzifata Siriri turamufite nakubwiye ko Zimbabwe na Zambia ntibikibaho abantu bahangaga na Amerika ntibagihari twahita duhuza icyo kintu cyose umuntu uri kubyica rero ni Evariste niwe muntu uri kutubangamira kuko yafashe side kivara ifite gutyo kandi hari niho twakura base ye yo gufata Kongo icyo kibazo gihari ntabwo Afurika izibohora umuzungu ntabwo bizakunda ntabwo byakunda kereka abantu bakiri bato nkatwe twize tuzimani right tubonye tugiye mu myanya y'ubutegetsi natwe tukamenya ngo Afurika turayobora gutya ariko abenshi bajya ku butegetsi ba Afurika hari ibyegeranyo byinshi bigaragaza ko ajya ku butegetsi ariko yageraho nawe agakoreshwa nyuma yo kugera ku butegetsi kubera ko bamwereka ko nadakora ibi ngibi ngakoranye n'aba ngaba bizamugiraho ingaruka impamvu bamukoresha ni uko ari umuntu uba waje adafite ubushobozi n'ubwo kuba perezida mu buzima busanzwe umuntu nakubwiye ko izi indikasiyo ukiga uburyo yakuze ukiga uburyo yabaye hati ntabwo ubundi abagomba kuba perezida kuko nta naba yarigezamo ikintu bita uburenganzira bwa muntu ugiye kureba abaperezida benshi bo muri Afurika background yabo benshi hafi ya bose usanga ari igisirikare background yabo ni igisirikare ndetse n'abategura abana babo kugira ngo bazajye ufate ubutegetsi muri bino bihugu byacu bya Afurika usanga abategura bajyana mu gisirikare kurenza nuko abajyana muri political science cyangwa se izindi science zifite aho zihuriye na leadership ukareba Museveni ukareba Neva ukareba mu Rwanda ukareba wenda kereka nka Tanzania niyitagiye yoborwa n'abahoze ari abasirikare Congo uretse ubungu ari sekedari kababobanjirije ni abajenerali n'abamarishari ukagenda ukareba mu bihugu nka Chad Idris Deby n'umuhungu wamusimbuye Mariho noneho uriho n'umusirikare Burkina Faso nuko ukagenda ukareba ibihugu nka Ethiopia nubwo Abiy Ahmed minisitiri w'intebe umubona nk'umusivili ariko abonye ejo bundi yigiriye ku rugamba kurwana n'abatigre ndavuga ngo ibiro ndabitaye mfashe imbunda abo bose ugiye kureba abenshi Mnangagwa ni generali yasimbuye Robert Mugabe ukagira ugasanga abategetsi benshi ba Afurika background yabo ni igisirikare bitandukanye ntushobora kubibona ibyo ngibyo by'Iburayi cyangwa muri Amerika ntakushobora gusanga abayobora Amerika bafite background y'igisirikare iryo tandukaniro rishingiye kuki so ubundi yagezeho Amerika ikora ko nyine baramubwira ati wowe ntabwo ufite ubushobozi bwo kuyobora igihugu kugira ngo ukiyobore udafite ubushobozi bwo kuyobora igihugu ni uko ukora icyo bita violence nta kindi kintu kikubeshaho ku buryo abantu bavuga ati ntabwo wize abantu bavuga ati ntitwagutoye aho ngaho babishyira ku ruhande bagasigara bavuga ati icyama ntanyice agasigara acinya inkuru gusa none Amerika ubwo bifite izanya abantu nkatwe twize tuzi uburenganzira bwa muntu ibyo ntabwo yabishobora kuko ubuze nkanjye umpaye ubutegetsi ngiye mu mutwe wanjye nta muntu nteganya kwica nta mu mateka yanjye nta muntu wangiriye nabi ngo nje kwihorera ikintu cyaba kinzanye ni ukubaka ubuzima bw'abantu ibyo rero Amerika nta Amerika ntabwo bishaka bashaka umuntu uturutse mu ishyamba akaza aje kwihorera bamusize muri iryo shyamba
akaza nyundo umuntu ari wese ushaka kumbwira ati ntiwize sinagutoye Afrika igahura muri ayo ngayo tukaguma muri urwo turebye mu bihugu tuvuge nka kwa Thomas Sankara Thomas Sankara yishwe na Blaise Compaoré mu myaka 40 ishize hanyuma bikozwe n'Abafaransa bamwe kukuntu agomba kwica Thomas Sankara kuko yarabangamiye mu butegetsi ariko uyu munsi Blaise Compaoré nawe batangiye kumbwira ati ariko burya wakoze icyaha cyo kwica Blaise Compaoré bamaze kumukoresha baramuhaze arajya kuvuga ngo ni nko bagukoresha nka shikarete bamara kumaramo uburyohe bakanabe bashaka kugucira kuki aba perezida ba Afrika batabona yuko azakoreshwa ubu tunasubiye mu Burundi nk'uko babivugaga kuvuga uti bashyizeho General Bunyoni yajya hari ku gihe gitoya bakamukuraho bafite ari nka transition kugira ngo nuko bashyira hundi nyine yega ni yanyu cyacyo cyo kumva ko utegeka ya yandirirwa mu yamatiribi ati tribi yange igiyeho tuta dutegeka tureta twica bariya mbega nyine mbona ari nk'ikintu kikirasoraso cy'ubutegetsi natwe kitubamo ariko nuri mu bazungu ntago ubutegetsi ari ikintu mbega bagira intambara umugongereza akazi yo kwakunaniye uregura ukigendera ubona abaminisitiri bine bavuga ati ngiye birananiye ndigende ariko muri Afurika kugira ngo umuntu azavuge ati imirimirana niyereka ngende ariko abaperezida benshi ba Afurika bivugwa ko impamvu banga kuva ku butegetsi ngo bagende ariko bavuga bati nindamukangiye abona hannye abona akuye mu myanya abona akoreye ibi n'ibi bazampindukirana kubera ko ububasha nari mfite bwatakaye nanjye babavuga nakubwiye ko iyo ayobora nta kindi kintu bakora ni violence none avuga ati violence nubatse ninjya muri sosiyete nanjye iranye affect irabapururonje nyine nanjye inkomerezeho kabwo ati reka ngiye ngumaha ngume muri violence kugeza mpfuye ikindi kandi ba banyamerika bamufitiye amadoshyisa ishyano ryose muri zayirahe muri zayi hose izo nkiko zose zahita zimusama impamvu ubona ba Bashir zabasamye ba Compaoré bandi bose aba perezida benshi ubwo wewe abavuga ati reka mfire ku butegetsi nta kundi kuko wavuze ku karere reka ni violence yibatera kuko wavuze ku by'ubutegetsi mu karere reka tuvuge no mu gihugu cya Kenya aho amatora aherutse kuba perezida Uhuru Kenyatta tukamubona ahereza ubutegetsi cyangwa ushyigikira umuntu twari tuzi ko ubusanzwe bahoraga bahanganye Raila Odinga ariko ntanatsinda amatora wari vice perezida watashyigikiye William Ruto bikarangira afashe ubutegetsi ari amatora yabonye mu yesura bo Kenya ikigaragara cyo abanyakenya bamaze guhaga ubutegetsi bw'abakikuyu barashaka ko hajyaho n'indi tribu y'abakaranjini naho bakareba itandukaniro ni kurangiye nabifashe ndavuga abakikuyu bararambiranye bakuva kuko bwa Kenya atakuzangwa kugeza ubu abakikuyu abanyakenya barabahaza Kenya tuvuga ubwo ni Kenya tamukuru kwa ko iriya tribu y'abakenya atari abakikuyu bana dominye ubutegetsi hariya nkeka ko abaturage ngiye bari bamaze kubahaga aho ati mwe katugerageze ni tribu y'abakaranjini nuko ngiye nabifashe ubona amatora yaho yarabaye ari abanyakenya cyangwa nk'uko oya amatora ntabaho nta muturage ugitora perezida ibyo nta hantu biba so ngiye nkeka ko ari abantu babakire muri Kenya abantu nyine bavuga ari kijyana n'abandi bita bakada bavuze bati kadukure transition dushyire n'abakaranjini ku butegetsi nabo tureko ibyo bintu uvuze nta muturage ujya utora ntihakagire umuntu babeshya ibyo bintu uvuze ku baturage bazinduka bakatora umurongo ku biro by'itora hirya no hino mu bihugu bitandukanye n'ibikomeye birimo nka Amerika ntabwo bashaka kumva yuko kofe ababeshya amatora abaho barayabona amajwi akabarurwa bakarekana uwatsinze n'uwatsinzwe mbo biriya ni mayonesho kandi ni ibintu byo kugira ngo nyine barye amafaranga none se niba ngiye nzakoresha amatora nkavuga ko atwaye miliyoni 8 z'amadolari none kandi mu by'ukuri atwaye nkenye izo zindenye urumva abantu baziriye niba atashyira uzi bazazibona gute bari ari ibyo kurya amafaranga tubawe amatora muri Afurika avuyeho kandi ni ibintu byo kugira ngo uwo dusizeho nazajya avuga niba ndazaba mwumva muri ya popularite vuga ngo ni pourcentage zingahe zajya zakira ibintu bye ariko ubundi aba yamaze kugeraho nuko babimeze nta ubundi nta muturage nta muturage ugitora ntibishoboka wese iki gikumwe cya gifite imbaraga ze uburyo gishyira mu kuri igihugu wize se uyubura hehe ufite amafaranga angana iki wisha abantu bangahe
kuburyo kiro president aho hantu ni mu bihugu byacu bya Afrika gusa cyangwa no bihugu na hantu hose ngira ngo ubushize wambwiye ko ni bihugu byero byo bikabyemera nk'ubushino ubushinwa bwemera ko nta muturage ushobora gutora president atorwa n'aba elite abakire abahanga abantu bafite imvugo rurimi rubasha gukonvenka niyo batora president mu bushinwa yes elite harani bo batora kuko wenda kugira ngo abantu banabyumve ishyaka ridomina mu bushinwa ishyaka rya komunisiteri ry'abashinwa bitandukanye no muri Afurika aho usanga rubanda nyamwinshi bari mu mashyaka ari ku butegetsi kuko noneho abarimo naba elite gusa nabo kujya mu ishyaka rya komunisiteri ry'abashinwa ari umuntu woroshye ujyamo kurijyamo ngo we mambure waryo uri umuntu ukaze urumva bo barerura barerura n'andi mashyaka rega ntaje umuturage uhinga inyanya avuga ngo ari mu ishyaka iri guteze wajya mu gute ishyaka niba rirenza abantu 10 nabo bafite nibo bantu babitwa bakada nuko bemeze ku isi hose ibundi nuko nyine abashinwa nyine iriya bo yakora kuna abashinwa babikoze niko bimeze ku mu Burusiya bijya kumera kuri iyo no mu Burusiya iriya urugarishi niyo buri gihugu nuko bimeze reka dusoze ikiganiro Kofi ariko turagisoza udufasha kumva ahazaza ha Afrika izakomeza ari umugati ugabanywa n'ibihugu by'ibihangange bizagera aho se mbese ahazaza ha Afrika ku bwawe ubona ari ahahe hazaza Afrika si mpabona kuko abantu bari kwanga ko twebwe urubyiruko tujya mu butegetsi so abantu nimba Afrika izaguma iyoborwa n'abantu baturutse mu ishyamba ubwo ngubwo izaguma imere gutya ntizahinduka ariko si hose hari abayobora Tanzania perezida Samia hari umugani uvuga ngo hava mu mwe twashira kugira ngo ibikunde nuko mwese muhagurukire mwe mu kamera nka Tanzania mu kamera nk'izo za South Africa mu kamera nka za Ghana mugihe rero bitarakunda hose ubwo nyine tugume twicare gutyo subiza iki kibazo dushyira ikiganiro ho akadomo kuki ibihugu byose bikomeye biba bishaka kugirana umubano na Afrika ndetse bagashaka ko Amerika ashaka ivana ubushinwa n'Uburusiya muri Afrika gutyo ariko noneho bagakomeza gusuzugura uwo mugabane wa Afrika nk'umugabane udafite agaciro kandi babibiba ni gute ibihugu byose byifuza kugirana ubucuti ni n'umugabane uciriritse nka Afurika nk'uko ugaragaza Afurika bashaka ni Afurika geophysique kuri ibona iteretse ku mubumbe w'isi bitewe n'ibintu biri mu butaka nawe bemeranywa nawe muhanga wavuze ngo bashaka Afrika sans africain neza cyane Afurika idafite abanyafurika neza cyane barashaka ibintu Afurika ifite mu butaka ntabwo bashaka ibyo Afurika ihetse kuko nta n'ikintu ihetse rega nyine twebwe twa ntabwo turi Afurika nyine turabantu bayiteretse ariko ntabwo turi banyirayo bitewe n'izo mpamvu zose nakubwiye abazungu n'ubundi bibana binabaye byiza ubundi badufata bakadushyira ku wundi mubumbe bagasigana Afurika idateretseho n'umuntu n'umwe iyo urabijyanisha na za ndwara z'ibyorezo zishobora zikorerwa muri Afurika aha noneho ngiye murambabwira ko Amerika ishaka kubaka ikintu bita empire neurotique aho hantu ni igishingwe Amerika izagishyira ibintu byose byo kuroga abantu bivuga ngo ibintu by'abagore ngo bya UNAPO ibintu ngo by'inkondo z'umura amalaboratwari naho ngo agomba kujya ibintu ngo bya COVID ibintu bya SID birwara byose bicurane by'ingurube byose Amerika ishaka kubyubaka muri icyo champion aho ngo ari Afurika izahita ishirira reka nshimire Kofi wemeye ubutumire bwacu uyu munsi nyuma y'igihe kirekire atabonekaga ariko n'umugihe atabonetse akaba atarigeze atererana abakunda ibiganiro tugerana nawe uyu munsi rero akaba yongeye kuboneka mu buryo buri fizike tukagirana ikiganiro ngira ngo abadukurikiye bari bamaze iminsi bifuza ko tugirana ikiganiro nawe nabo baraza kuduha ibitekerezo n'inyunganizi ziza gutuma ikiganiro turushaho kucyunguranaho ibitekerezo bihe byiza kuri mwese muri ubwiza bw'Imera Binaze Limited dufite products zifasha kongera ubushake n'amavangingo kurangiza vuba kwikinisha amibe infection zitandukanye imitsi n'umuvuduko w'amaraso ndetse n'indwara zo mu nda wabareza kuri nimero kuri ekra yawe